Sergeant Robert, tugusanze hano muri Wakiso, uraho? Muraho neza. Watangira usuhuza abagukurikirana? Turi mu kazi sha. Muraho neza mwese. Nkuko bivuze ni Sergeant Robert. Abenshi banyita Major Robert. Murakoze cyane. Ubuzima bwawe turabona urimo kubumba amatafari n'uyu musore, nibwo buzima ukora? Urayagurisha cyangwa tubwire? Ntago ngurisha amatafari. Aha musanze murabona ko iriya nzu mureba niyo nahawe na fandi umwe singiye kumuvuga hano muri iki gihugu, mu rwego rwo kugira ngo mbeho ko yari iswi ya data, arayimpama n'ibyangombwa byayo, ariko ni icyumba kimwe na saro. Nsanga umuryango ufite uyu mureba nagwa Ronald, yitwa Ronald Kabera Muvunyi, ntabwo ari umugabo cyangwa umusore undi, n'umwana wanjye mbyara n'imfura yanjye yitwa Ronald. Nibo tubana n'umugore n'abandi bana bakuru be barahari, bashiki be. Ubwo tukaba dufite umurimo dukora, ntabwo ari umurimo uba ni umwuga, nta murimo nari mfite hano, just turimo turakora umurimo kugira ngo mbashe gutera amatafari ndeko nakongera ku nzu ibyumba nka bibiri abana banjye bazabamo. Ariko kugeza ubu ngubu nta bundi bushobozi nabonye, nta kindi nakora. Kwiyambaza abantu b'inshuti biragoranye, umuntu akagufasha mbere, akagufasha rwa kabiri, rwa gatatu, usanga ari ikibazo gikomeye. So twahisemo kugira ngo negeranye amatafari ndebe wenda n'uwagufasha yagufasha, wenda hari ikintu wagize. Ako kazu ni gatoya, ntabwo turagereranyije n'umuryango, kuko mukabona ndibuze kabagezaho mukareba wenda neza. Murakoze cyane. Kubw'umutekano wawe se urabona waba ahantu hamwe, ko twari tuzi ko uba ahantu uhora wimuka buri kanya? Mu by'ukuri kwimuka byo niko byari bikwiriye, ariko naho nabonye nta mwisho, nkumva uko bizagenda kose nagera icyo nasigira umuryango wanjye, nasigira abana banjye address hano bagomba kuba ndamutse ngize n'ibyago nkaba kuri iyi si. Murakoze cyane. Akunda nyine umutekano ntawo, ariko Imana nigira umutekano wo first. Nyine umutekano wo mu Sergeant Robert, dusoza iki kiganiro, ni iki wasaba Abanyarwanda? Kuko iyi video turakora ibishoboka byose kuyigeza ku bakunzi bawe. Hari abakumenye bakiri bato nkatwe n'abakunze indirimbo zawe zubaka igihugu, n'ubu zikiri gukora mu bantu zikabakora ku mutima, watumye abaturage bakunda igisirikare cya RDF. Hari na benshi bamaze kugera ku mapeti ya Lieutenant Colonel bagiye bakurikiye n'ubukangurambaga bwawe. Nicyo wabasaba muri rusange Abanyarwanda bagukurikiye? Icyo nagasabye Abanyarwanda ni urukundo, ariko ubu icyo nabasaba ku giti cyanjye nkanjye jyenyine barakibona. Ubuzima ndimo ntabwo bushimishije, nk'umuntu wenda wabayeho mu bundi buzima, uwaba ufite icyo afite cyose yamfasha akantera inkunga, nkabasha kureba ukuntu narangiza kano kazu, ifaranga iyo ari yose yabinkorera. Nomero yanjye wenda nk'uko wari wabinsabye, nomero yanjye nkorera muri iki gihugu cya Uganda aho nkoresha ni 078, sorry, 07, ndasubiramo, 074120, ubinyobeye, 074140, nomero irananiye, ni 07417384 52. Irazana amazina ya Kabera Robert. Kubw'umutekano w'abandi rero bashobora kuba bafite impamvu zabo z'umutekano, bakoresha indi ya MTN. Iyo mbahaye ni ya Airtel, ya MTN iri mu mazina atari ayanjye ni 077, cyangwa erekane kuyivuga umuntu aze kuyimbaza inbox, kuko iyo njyo mbabwiye nyikoresha no kuri WhatsApp, niyo ndimo kugerageza gukoresha. Murakoze cyane. Nawe urakoze cyane Robert, urakoze kutwubaha cyane. Iyo umuntu arimo kugusabira inkunga uba ugomba guca bugufi, wakoze rwose. Ya, murakoze namwe kutwitaho no kutwubaha. Mfashe ino microphone, n'ubundi ntabwo nongera kuyikoresha, mfite iyanjye. Okay. Iyi niyo nzu yawe wiberamo? Ni gusa urabona ko ari ntoya, ifite ibyumba bibiri na salo, ariko hano niho nshaka kongera ibyumba bibiri. Aha akanya ni kanini cyane, kubara kugera hano gufata hariya, none twubaka ibyumba bibiri kugira ngo umuryango ukwire. Hariya twarimo tubumbira amatafari, nacyo ni ikibanza cya fandi, ariko yaranyemeye mu mabumbira amatafari, ariko ku buryo najya gote. Nakuye amatafari nkaza kubaka mu kibanza yampaye. Sawa, murakoze cyane. Irakoze cyane, ariko niba ntagugoyeho gatoya nagira ngo ubaze akandi kabazo. Ese ako kazu ubanamo na madamu n'abana? Turiyaranje. Okay, ni ubuzima buri private, reka tureke kujya ku bya madamu n'abana. Sawa, murakoze namwe. Murakoze, nakira microphone. Okay. Gira imbabazi n'abandi nawe.